Abantu rero benshi basenga amasengesho y'ubuginga, amasengesho atumvirwa kubera batabanje gukemura ibyo mu ngo. Kuri hari amasengesho y'ibiryo by'abadayimoni aribwa n'abadayimoni kubera twayasenze tukayasenga tutahishuriwe, tutamenye Imana. Hari abantu beshya bakabeshya ba bosi babo ngo barwaye, ngo bapfushije, kumbe ngo bagiye gusenga ikanyarira. Bose araguhamagaye, urihe ukora ibi bintu, izi dosiye ziragukeneye, ibi biragukeneye, ukamubwira ngo bose napfushije ubu nagiye mu Ruhengeri gushyingura, kumbe wagiye ku musozi ikanyarira gusenga. Ayo masengesho ni ibiryo by'abazimu. Muzi ko tugira abantu baba mu nsengero Imana itazi, kandi bakora imirimo yose y'idini, bakora imirimo yose y'itorero, bagerageza, baririmba, babwiriza nka Joseline, urumva, baba mu nzu y'Imana, rimwe na rimwe bafite n'amazina akomeye ariko bataziranye n'umwami. Abantu benshi bazi kuririmba Yesu neza, mu manota meza, mu njyana nziza, bari fiye, barashaka kumwitirirwa kuko Yesu asigaye ameze nk'umuntu wabaye imari ishyushye. Yesu asigaye yarabaye imari. Abantu barashaka guhanura ngo babeho kubera iryo zina, barashaka kubwiriza ngo babeho kubera iryo zina, barashaka kuba mu madini meza afite amazina meza kubera iryo zina, ariko umubare mwinshi ntago Yesu abazi. Abarokore benshi bakunze kugwa muri ibi bihe. Kwa afite umwita shushu pe nakupenda sana, I love you, je t'aime, chérie, wibrosheje, wariye, wanyweye, tingaho nsaga hano hepfo, umutamu kagiye Gisenyi ku mazi, ukirirwa wambaye y'ubusa mugasambana, ibyaha byo mu byishimo. Hari ijwi rikugenda inyuma rikubwira ngo oya, icyo kintu ntugikore, bya bindi Imana yavuze kuri wowe izabikora utahanyuze. Ikintu Umwuka Wera amaze ni ijwi riguhari inyuma rikubwira ngo oya mwana w'Imana ntubikore, inzira si Imana ntizirarangira, iyo siyo. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Nitwa Joseline Mukatete, ndi umukobwa, ndi umukristo wo mu itorero rya ADEPR mu Gatenga, niho nteranira. Imana ishimwe ko yabanye namwe kandi ikabana nanjye. Nahoze ndeba muri agenda nsanga hashize amezi menshi tudaherukana. Rero Imana yarakoze, yabarinze ikandindira mu gakiza, ari wo mutungo ukomeye numva mfite, ikandindira muri Kristo kandi namwe ikabibakorera. Imana yarakoze rero kubarinda. Turashima Imana muri ayo mezi yose maze tutabonana, umuntu aba yarahuye n'ibintu byinshi, yarahuye n'ibimubabaza, bimunezeza, ariko aho hose Kristo yagumanye natwe. Haleluya, haleluya. Turashimira ikaze mwaduhaye, dushimira umushumba udahwema kuduha ikaze mu rugo, Imana imumugisha. Turashimira Valence waturaritse akadutumira, kandi turashimira namwe abaje mu nzu y'Imana kuza kumva icyo Yesu avugana namwe, kandi namwe mukamubwira uko mwiyumva. Ntago twumva Yesu gusa, ahubwo natwe tumubwira uko twiyumva. Ahora yiteguye kutwumva kandi arabizi ko natwe twiteguye kumwumva. Imana ishimwe. Rero ikitugenza no kuganira ijambo ry'Imana nkuko Yesu yariduhaye. Nanjye ndasenze ngo Umwuka Wera yugurure imitima yanyu kugira ngo mwumve ijambo ry'Imana. Nta muntu wiha kumva ijambo ry'Imana. Igihe Paulo yari arimo arabwiriza ngo Umwuka Wera yuguruye umutima w'umugore witwaga Ludiya, ngo amuha kumva icyo Paulo yari arimo aravuga. Nasenze rero ngo uyu munsi Umwuka Wera yugurure imitima yanyu kugira ngo mwumve ijambo rya Kristo. Yesu ashimwe cyane. Kandi ubwo mbabwira nanjye ndaba numva, kubera ko ubundi igikoresho cya Kristo, ariko ndabizi neza ko nanjye abarimo arambwira. Reka dusome ijambo ry'Imana, kandi ndabizi ko Umwuka Wera ari bubane natwe. Turasoma ijambo ry'Imana mu gitabo cya mbere cy'Abami, igitabo cya mbere cy'Abami igice cya mbere, dusome murongo wa 3 n'uwa 4, hanyuma n'ahandi turi busome ndahaza ko hababwira. Igitabo cya mbere cy'Abami igice cya mbere umurongo wa 3 n'umurongo wa 4. Igitabo cya mbere cy'Abami igice ni cya mbere, dusome umurongo wa 3 ndetse dusome n'uwa 4. Dusome mu izina rya Yesu. Aravuze ngo nuko bashaka umukobwa mwiza wo mu bihugu byose bya Isiraheli, babona Abisagi w'i Shunemu, bamuzanira umwami. Uwo mukobwa yari mwiza cyane, akajya akuyakuye umwami amukorera, ariko umwami ntiyamumenya. Umurongo wa 4 reka tusubiremo. Uwo mukobwa yari mwiza cyane, akajya akuyakuye umwami amukorera, Ariko umwami ntiyamumenya. Imana idufashe cyane. Dusome ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo. Uyu munsi turi buse n'abasoma verse nyinshi, ariko kandi tuzisobanure nk'uko Umwuka Wera ashaka ko tuzivuga. Matayo 7 ni mu Isezerano Rishya, mu butumwa bwiza igice cya 7 cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, umurongo wa 21. Matayo 7:21 dusome mu izina rya Yesu. Aravuze ngo umuntu wese umbwira ati mwami mwami si we uzinjira mu bwami bwo mu ijuru, keretse ukora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Benshi bazambaza kuri uwo munsi bati mwami mwami, ntitwahanuraga mu izina ryawe, ntitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe, ntitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe? Nibwo nzaberurira nti sinigeze kubamenya, nimumve imbere mwankozi z'ibibi mwe. Imana idufashe cyane. Dusome mu rwandiko Paul yandikiye Abafilipi cyangwa Abafilipi igice cya 3 umurongo wa 7. Rwandiko Paul yandikiye Abafilipi igice cya 3 umurongo, turasoma umurongo wa 7. Abafilipi 3 umurongo wa 7. Reka dusome mu izina rya Yesu. Aravuze ngo nyamara ibyarindamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo, ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo ku bw'ubutunzi butagira akagero ari bwo kumenya Yesu Kristo. Ku bw'uwo nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo, kandi mboneke ko ndi muri we ntafite gukiranuka kwanjye kuva mu mategeko, ahubwo mfite ukuzanwa no kwizera Kristo, ariko gukiranuka kuva ku Mana guheshwa no kwizera, kugira ngo menye n'imbaraga zo kuzuka kwe, no gufatanya imibabaro ye, no kujya nshushanywa no gupfa kwe, ngo ahari ngere ku muzuko w'abapfuye. Amen. Twese amen. Aya magambo niyo turi buganire, afite intego ivuga ngo ese Yesu umuzi ute? Yesu umuzi ute? Yesu umufata ute? Iyo tuvuze Yesu wumva iki? Niyo ntego tugiye kuganiriramo aya magambo, hanyuma tuze gusenga kandi Umwuka Wera ari kumwe natwe. Iyo bavuze Yesu Kristo, Yesu muri Bibiliya harimo ba Yesu benshi. Isezerano Rishya rivuga batatu, hari Yesu Yusito, hari na Bari Yesu, hari na Yesu Kristo. Nawe ubyaye umwana ushatse wamwita Yesu, si igitangaza. Hari n'umukinnyi numvise hanze aha witwa Yesu, yitwa Jeze. Ariko ibyo si igitangaza, ahubwo izina rya Yesu iyo umuntu arivuze yumva iki? Iyo tuvuze Yesu umuntu yumva iki? Marayika Gabriel azanira ubutumwa Mariya, yaramubwiye ngo uzabyara umwana w'umuhungu, ubyitegure, ugiye kubyara umwana w'umuhungu. Amubwiramo akantu gakomeye nasomye ntumva ndatangaye. Mariya nk'umuntu uri kuvugana na marayika amuha message ifite imbaraga, message ivuye mu ijuru, aramubwiye ngo umwana uzabyara uzamwite Yesu. Ariko kumwita Yesu bisobanura ngo ni umukiza ntibihagije, amubwira icyo azabaje gukiza. Munyikirize amen. Azitwa umukiza, azitwa Yesu. Ariko se azabaje gukiza iki? Azabaje gukiza abakene ngo abahe ubukire, azabaje gukiza indwara za kanseri na diyabete, azabaje kumara iki? Aramubwira ngo niwe uzakiza ibyaha by'abantu. Azitwa umukiza kuko ari we uzakiza ibyaha by'abantu, niwe uzababarira abantu ibyaha. Iyo usomye muri Yesaya 61, uyu munsi ntabwo ndi bwihute cyane kuko Umwuka Wera yambwiye ngo duse n'abaganira. Dusome Yesaya 61 twumve icyo Yesu ubwe yivuzeho mu kanwa k'umuhanuzi Yesaya. Imana ishimwe. Yesaya 61 twumve icyo Yesu yivuzeho, arimo ari presenta, arimo arivuga kuri mu kanwa k'umuhanuzi Yesaya, murongo wa mbere. Haravuze ngo umwuka w'Umwami Imana ari kuri jye, ngo kuko yansize amavuta. Icya mbere icyo Yesu yagombaga gukora Ngo yansize amavuta kugira ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Imana ishimwe. Kristo niwe waje ngo abwirize abantu ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza ni iki? Ubutumwa bwiza Paulo yaravuze ngo ni imbaraga ihesha uwizera wese gukizwa. Ubutumwa bwiza ni imbaraga zihesha uwizera wese, arumva akizera agakira. Yantumye kubwiriza abantu no kubwiriza abagwaneza ubutumwa bwiza. Kabiri, ngo kandi yantumye no kuvura abafite imvune mu mitima. Imana ishimwe. Yantumye no kuvura abafite imvune mu mitima. Niba hari ikintu kivunika, kubona uko umuntu acyunga bikagora ni umutima. Umutima uravunika, kandi umutima wavunitse ntibawukuramo ngo bawujugunye, umuntu arawugumana. Umutima wavunwe n'icyaha, umutima wavunwe n'umubabaro, ntujya uva mu muntu, umuntu arawugendana, ariko akagendana ubumuga. Umuntu akagendana ubumuga ukagira ngo ni muzima, ukagira ngo ariho, agakomeza agakora akazi ke, agakomeza kuba ku rugo rwe, agakomeza akarera abana be, kandi agendana ubumuga bwo mu mutima, ubumuga bw'icyaha. Ariko Yesu aravuze ngo bene iyo operasiyo ni njyewe nzayikora, nzavura abantu ubumuga bwo mu mutima. Imana ishimwe cyane. Ngo yantumye no kuvura abantu imvune zo mu mitima, ngo kandi yantumye no kumenyesha imbohe ko zibohowe. Imana ishimwe. Yesu yaje kubohora imbohe. Imbohe z'iki? Ntabwo ari abari mageragere, ntabwo ari abagiye efira ku Kivu ahandi barerera abana bananiranye, oya sawa. Imvune zo mu mitima no kubohora imbohe ni imbohe zaboshywe n'ibyaha. Ni abantu baboshywe n'ibyaha, babayeho mu bubata bw'ibyaha, bene abo nta mategeko abashobora. Ariko ngo Yesu yazanywe no kumenyesha umwaka w'imbabazi no kubohora imbohe. Ngo yaje no gukingura abari mu nzu y'imbohe, ngo kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi. Kuva Kristo yaza, Imana yahereye kuri rimwe ibara imbabazi. Ubu turi mu mwaka w'imbabazi. Tugeze 2023, ariko tukiri mu mibare y'Imana ivuga ngo uyu ni umwaka w'imbabazi. Twese haleluya. Yesu yaje kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi. Rero isomye iki gice cyerekana imimaro ya Yesu myinshi, icyo Yesu yaje gukora. Harimo n'utundi tuntu turyoshye, aho yavuze ngo kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka n'umunsi Imana yacu izahoreramo inzigo no guhoza abarira bose. Ngo yantumye no gushyiraho itegeko ab'Isiyoni barira ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu, n'amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure, n'umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye, kugira ngo bahere ko bitwe ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka ngo bimuheshe icyubahiro. Haleluya, haleluya. Nguwo umumaro wa Yesu. Hanyuma iyo bavuze Yesu wumva iki? Iyo tuvuze izina Yesu, uhereye mu itangiriro ubwo Imana yemeraga ko hameneka amaraso ya mbere mu isi, Adamu na Eva bamaze gukora icyaha, Kristo yigaragaje nk'umuntu ushobora gukiza abantu ibyaha, yigaragaje nk'umunyembaraga. Inyamaswa ya mbere yamenetse ikamena amaraso muri Edeni yashushanyaga Kristo, avuga ko amaraso nameneka Kristo ari we uzakiza abantu ibyaha kubw'amaraso ye. Uwo ni we Yesu. Mbese turi kumwe torero? Munyikirize amen. Kuza mu itangiriro Imana ibwira Nowa ngo yubake inkuge, iriya nkuge yari Kristo. Kristo niwe twinjiramo tugakira. Yesu niwe twinjiramo tukarokoka urupfu. Yesu niwe twinjiramo tukabaho. Gukomeza agenda yihishurira Aburahamu, Aburahamu ajya gutamba Isaka, Isaka yashushanyaga Kristo. Gukomeza aho Abisirayeli bavaga muri Egiputa batamba umwana w'intama n'uw'ihene, bagashyira amaraso ku nkomanizo z'imiryango yabo, biriya byasobanuraga Kristo, iriya Pasika yavugaga Kristo, uwo ni we Yesu. Haleluya, uwo ni we Yesu. Hanyuma rero uyu munsi Yesu yambwiye ngo nze mbabaze ngo iyo bavuze Yesu mwumva nde? Mumufata mute? Mumutekereza mute? Turaza kurebera hamwe icyo kumenya Yesu bitumariye, hanyuma tuze gusenga twese amen. Mwami Yesu, haleluya. Umunsi umwe Yesu yari yicaranye n'abigishwa be, abaha ikibazo. Urumva Yesu yagendanaga n'abigishwa be, azura abantu bareba, atubura imigati bareba, ahumura impumyi bareba, aturisha umuraba mu nyanja bareba. Yagiye akora ibitangaza kenshi abigishwa bahari. Ni gake cyane Yesu yakoze ibitangaza abigishwa be badahari. Ndumva nta naho. Arabicaza rero abaganiriza, arabaza ati koko tumaranye iminsi tugendana, mwumva abantu banyita nde? Uwa mbere ngazamura ukuboko, aravuga ngo njya numva bavuga ko umeze nka Eliya, ariko Yesu ntameze nka Eliya. Eliya muramuzi mwebwe, umugabo utegeka umuriro ukava mu ijuru ugatwika abantu bagashya. Reba Yesu yaza ameze nka Eliya. Yesu aruta abahanuzi, ariko mwamumpereye icyubahiro. Elisa ngo yahamagaye idubu. Idubu ni ibikoko binini by'ibinyamaswa birusha ubukana intare. Ngo arabihamagara biraza birya abantu ngo nuko bamusetse ngo ni umusaza w'uruhara. Ibaze yo Yesu aza afite umwuka nk'uwa Elisa, yaje ari umunyembabazi. Munyikirize amen. Ba Yeremiya bagiye banga guhanura kandi ari abahanuzi bakomeye, bagahanura bakabyicuza, ariko Yesu aruta Yeremiya. Uwa mbere azamura ikiganza aravuga ngo turabizi uri Kristo, uri umwana w'Imana. Uwo ni Petero wenyine wabihishuriwe. Arambwira ngo Petero we, ntuziyemere kuri Yohana, ntuziyemere kuri Filipo, ntuziyemere kuri Matayo, si wowe ubihishuriwe, ahubwo Umwuka Wera niwe ukumenyesheje uwo ndiwe. Hanyuma rero uyu munsi Yesu arashaka ko twongera kumuhishurirwa, arashaka ko twongera kumumenya. Iri jambo twasomye mu gitabo cy'Abami ni umukobwa witwa Abisagi. Uyu mukobwa witwa Abisagi yarantangaje cyane. Bibiliya ivuga ngo Dawidi amaze gusaza, ngo bashatse umwana w'umukobwa ukiri muto ngo bamuzane mu rugo ajya aha umwami Keya, ajya amwitaho. Mu gihe cyacu yagagombye kuba ari Miss. Abisagi ngo yari mwiza cyane. Ibaze nawe mu Bisiraheli bose, mu ntara za Isiraheli zose, uyu mukobwa witwa Abisagi ngo niwe bahisemo ngo ajye kuba ibwami, ajye kwita ku mwami. Igitangaza cyabaye, uzi ibintu Bibiliya yavuze ngo Abisagi yabaye mu rugo ari Miss, Dawidi arinda apfa umwami atamuzi. Muzi ko tugira abantu baba mu nsengero Imana itazi, kandi bakora imirimo yose y'idini, bakora imirimo yose y'itorero, bagerageza, baririmba, babwiriza nka Joseline, urumva, baba mu nzu y'Imana, rimwe na rimwe bafite n'amazina akomeye, ariko bataziranye n'umwami. Iri teraniro ndashima Imana nta bana baririmo, nabonye twese dusa n'abakuze, nanjye ndakuze. Uzi icyo Bibiliya ivuze? Iravuze ngo Dawidi yarinze apfa ataryamanye n'uyu mukobwa, yapfuye atamuzi. Kandi uwabona Abisagi bamukomera amashyi ngo ni umwamikazi, wavuga uti mbega umukobwa wahiriwe we, ariko umubabaro wo mu mutima ni wuzi, ni wuzi ukabayeho ibwami, ni wuzi uko bimumereye. Abisagi azi agahinda afite sikise yuko ari mu rugo rw'umwami, ariko umwami ntamuzi. Kubana na Yesu bisaba kumumenya, ntabwo ari ukumubwirwa n'abandi, ntibisaba kumubwirizwa, uramwegera ukamubwira ngo Yesu ndashaka kukumenya, kandi ninkumenya bihure nuko nawunzi. Hanyuma rero abantu benshi bafite amakuru menshi kuri Yesu kandi meza, ariko Yesu ntabazi. Mundebe mbabwira amakuru. Abantu benshi bazi kuririmba Yesu neza, mu manota meza, mu njyana nziza. Rwose ikinyejana cyacu cyo kiranaryoshye, kirimo umuziki, gospel iraryoshye pe, irimo n'amafaranga. Abantu benshi bazi kuvuga Yesu neza we, bazi kumuririmba we, bazi kumubwiriza we, bari fiye, barashaka kumwitirirwa, kuko Yesu asigaye ameze nk'umuntu wabaye imari ishyushye. Yesu asigaye yarabaye imari. Abantu barashaka guhanura ngo babeho kubera iryo zina, barashaka kubwiriza ngo babeho kubera iryo zina, barashaka kuba mu madini meza afite amazina meza kubera iryo zina, ariko umubare mwinshi ntago Yesu abazi. Hanyuma uyu mukobwa Abisagi afite umugisha, ya profisa amahirwe yo kuba mu rugo rw'umwami, ariko ngo umwami yarinze apfa atamuzi. Imana iduhe kumenya Yesu. Munyikirize amen. Imana iduhe kumenya, Imana iduhe kumenya Yesu. Kumuvugaho byinshi no kumumenyaho amakuru menshi, kumumenya ko yatubuye imigati ni byiza, kumenya ko yazuye Lazaro ni byiza, kumenya ko yaturishije umuraba mu nyanja ni byiza, kumenya ko yazuye umwana wa Yayiro ni byiza, yewe kumenya ko yagukoreye ubukwe ni byiza. Ariko nidusubira inyuma turasanga umwami akwiriye kuba kuzi nawe. Hari andi makuru adasanzwe mufitanye. Hari ubundi busabane budasanzwe mufitanye. Murimbyi yaravuze ngo nge nduwe nawe n'uwanjye, nduwiwe nawe n'uwanjye, aransi nanjye ndamusi, kubimenya nibwo buzima, mfite amahoro adashira. Kumenya Yesu ukamumenyaho amakuru menshi ni byiza, ariko kumumenyaho amakuru ataraguhinduye ntacyo bimaze. Kumuririmba ukamuvuga neza muri note nziza, ukamubyinira neza mu buryo bwiza, kumwambariraho birebire nk'ibi bya Joseline ni byiza, ariko kumenyana nawe n'abakamenya nibyo bifite agaciro. Imana ishimwe. Uyu mukobwa Abisagi ngo yarinze umwami, yarinze apfa batamumenye. Ariko urimo urareba Abisagi abwira Dawidi ati sheri byuka uzungwe icyayi, umwami akakinywa akongera akajya kuryama, ariko sinkuzi. Ayewe sheri nashashe. Dawidi ati wakoze ariko sinkuzi. Ayewe tata we, mbese mujya mwumva amakuru yo muri Bibiliya? Muri Bibiliya ni ibitangaza gusa. Sheri nakiriye abashyitsi nuko wakoze. Sheri nakorobye urusengero nuko warakoze mwana wanjye, mugore wanjye, ariko sinkuzi. Mwami natanze amaturo menshi warakoze, ko twubatse urusengero se yego warakoze, ariko sinkuzi. Ayewe ko nabwitaga cyane se mwana. Dawidi akakubwira ati oya ntago nkuzi. Abisagi yari yaragowe. Uzi gukorera umuntu utakuzi? Uzi gukorera umuntu utakuzi? Kandi abakubona bose bavuga ati yo mbega ukuntu Abisagi yahiriwe, mbega umukobwa mwiza ubibwami, ariko iyo aryamye nijoro niwe umenya agahinda kakava ati nukuri ndabizi umwami ntanzi. Imana ibahe kubana n'umwami muziranye. Imana iduhe kubana n'umwami tuziranye. Hari umugabo umwe uri muri Bibiliya wantangaje cyane. Yabanye na Yesu imyaka 3 n'igice. Mfite ubwoba bwinshi, ariko ubwoba mfite n'uburyo n'ubwoba buri muri côté positif, n'ubwo bwiza. Yuda yagendanye na Yesu imyaka 3 n'igice. Imyaka 3. Uyu twe twizera tutaramubona, Yuda we bari baziranye, barasangiraga do prince, ibirenzeho ngo yari umubitsi w'impiya. Urumva yaraziranye na Yesu cyane. Amafaranga yose yatuwe, ibyinji byose byamenywaga na Yesu. Hanyuma Yesu nka boss w'abigishwa yagombaga kumenya umubare w'ibyinjiye, ngo ariko yajyaga akoramo. Uzi ukuntu Yesu agira ibanga? Ngo Yesu niwe wenyine wari ubizi ko Yuda ari umujura. Abandi bose baramurebaga bati mbega ko ntabure mwiza we. Abantu barebaga Yuda bataho kugira ngo tubure ko ntabure witwa Yuda. Iyi business twayivamo, ukurikira Yesu twabireka. Ariko ngo Yesu na Yuda ngo bari baziranye kugera ku kigero Yesu ubwe ari we wenyine wari uzi ko Yuda ari umujura. Yuda ntiyamenya ko Yesu abizi. Uzi ahantu yamuvumburiye? Ni igihe umugore yazanaga amavuta y'agati kitwa narada ngahumura neza, wa mugore Yesu yakijije abadayimoni, ngaza aje kumwitura ineza yamugiriye. Ngahageze kubera yari afite amateka mabi muri karitsiye, ngo banga ko yinjira ngo ajye kureba Yesu. Yesu arabwira ngo nimumureke yinjire, uwababariwe byinshi akunda cyane. Uwababariwe byinshi akunda cyane. Mwebwe kuko mutumva uburemere bwaho nabakuye, ntimuzi agaciro k'ibyo nakoze kuri uyu mugore. Nimumureke yinjire, nimumureke aze. Afite amateka mabi ahavuka, afite amateka mabi y'akazi yakoze kuko yari indaya, ariko uwageze imbere yanjye arahinduka. Aya mashini bara ya Yesu tuyakomere icyarimwe. Ngo Yesu amusabira karibu, umugore arinjira. Ngo yari yarahaye agaciro ibintu Yesu yakoze, aravanga ariko uyu mwami wanjye namwitura iki koko? Umuntu wambabariye, wanyijije ibyaha, akanyiza umuvumo wabyo, namwitura iki kweri? Ngazana amavuta yakoreye umwaka wose, Aya mavuta ngo yaramuvunnye, yaramugoye cyane, igiciro cyayo cyari kiri hejuru cyane. Ngo arayazana, aza kubwira Yesu, aramubwira ngo Yesu, nta kindi kintu mfite uretse aya mavuta nakoreye, narayaruhiye, ariko nawe ukwiriye ibyiza. Hanyuma nkurikije ibintu wankoreye, ntago nazi imbokoboko gusa kukureba ngo wahamba nati ngo amfitiye byinshi, nkunze mvuga ubusa gusa, nzanye amavuta ngo nkwereke urukundo ngukunda. Abarinjiye yicara ku bibero bya Yesu, ngo amumena amavuta ku birenge, ngo abihanaguze umusatsi we. Ngo Yesu aramureba, aramubwira ngo mugore, reka nguhanurire, ahantu abera bose bazajya bateranira, bazajya bibuka izina ryawe, bibuka ibyo wakoze. Aravuga ngo ni ukubera icyo aya mavuta apfuye ubusa, ngo yari kugurirwa idenariyo tukazishyira mu giseke. Umva Yuda we, Yesu aramureba ayamwata, ariko Yuda ubu nimpuwe ungiriye. Ayamwata ati oya, wowe uri umukire nta kibazo nagirana nawe, ahubwo aya mavuta twari kuyagurisha idenariyo tukazayafashisha abakene. Yesu aramureba ati oya, nsanzwe nkuzi, si wowe n'ubundi usanzwe ukoramo, nubwo nakugiriye ibanga. Reka mbabwire, Imana yabagiriye ibanga. Imana yakugiriye ibanga mama. Imana musore, Imana yakugiriye ibanga. Erega Yesu arabizi ko uri umunyantege nke, arabizi ko ujya ukoramo, ariko Imana yatugiriye ibanga. Imana ijya yemera ikakugirira ibanga, ikakurindira urugo, ariko ibizi neza ko utari umunyembaraga kuri iyo sije, ikakugirira ibanga. Imana yatugiriye ibanga, tuyihereze icyubahiro. Imana yatugiriye ibanga. Imana ihishuriye fiance wawe mukobwa, ikamuhishurira utuntu ubamo, ikatumuhishurira. Sha bwamera nka bwa bundi bwa Mariya, ngo Yosefu yibwe mu mutima kumubenga rwihishwa, ariko Mariya yari umukiranutsi. Marayika aramubwira ngo ntubikore, inda twite si inda y'ikinyendara, ahubwo mu ijuru babifitemo uruhare. Aramubwira ati komeza ibirori byawe, ukomeze ubukwe, ubwire abantu aho muzakorera mariage, ukomeze ubukwe bwawe. Mariya si igipfu, umukobwa muzima. Nitwe twabiteye, kandi ubwo twe twabiteye tuzi n'inyungu zabyo, tuzi icyo bizamara. Ariko uretse Imana itugirira ibanga, ubundi ibintu byaba bikaze. Twese haleluya, duhereze Imana icyubahiro, haleluya. Yesu ngo yitegereza Yuda aramubwira ati oya, abakene muhorana iteka, ariko icyo uyu mugore akoze kizavuga kugeza igihe nzaza gutwara itorero, kizaba gifite agaciro. Wowe iminsi twamaranye ntiwigeze unsiga amavuta, ariko uyu mugore arahishuriwe, ahaye agaciro imbabazi namuhaye, namubabariye cyane, ankunda cyane. Mbese iyo bavuze Yesu wumva iki? Iyo bavuze Kristo umwumva gute? Ukwiriye kubana na Yesu muzi. Yesu yavuze ngo mu magambo yose ntinya muri Bibiliya, ibintu Paulo yavuze ni byiza, ibintu ba Matayo bavuze ni byiza, ibintu ba Luka bavuze ni byiza, abahanuzi ba kera ba Yesaya na ba Eliya na ibyo bakoze ni byiza, ariko iyo tugeze kuri sije y'ibintu Yesu yivugiye, ndicara gato nkabanza nkumva ibintu Yesu yivugiye. Yesu murabizi ko ari Imana, tekereza Imana yavuze ubwo kuko nayo iri seriye. Aravuze ngo abantu bavuga ngo mwami mwami, ngo bose si bo bazinjira mu bwami bwanjye. Abavuga mwami mwami bose si bo bazinjira, ngo keretse abakora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Ngo keretse abakora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Biravuze ngo hari igihe bizivanga, abavuga mwami mwami bavuga mu kuri no mu binyoma, tunanirwe kubarobanura, ariko Yesu azi kubarobanura. Hari igihe yabwiye abantu, arababwira ngo bishoboka ko byabacanga kumenya gutandukanya intama n'ihene bikabagora, ariko intama zaragowe. Imana uzi ko hari igihe ihene zambara uruhu rw'intama we. Umugabo we yamenye ko habaye isoko ryo kugurisha intama, ngo yari yoroye imbwa. Areba mu matungo yose afite, asanga amatungo afite yamugirira umumaro n'imbwa. Ngo yegera umuturanyi aramubwira ngo ndabizi ko uheruka kubaga intama, wampaye rwa ruhu rwa ya ntama yawe nanjye nkajya ku isoko. Ngafata imbwa ayambika uruhu rw'intama, ngajyana ku isoko nk'abandi. Kumbe nyiri isoko ngo yari yashatse uburyo bwiza bwo kugerageza ngo arebe niba ibintu azanye ari intama. Ashaka inkoni. Ubundi intama ntigikoma, ntigivuga. Barakubita iya mbere, barakubita iya kabiri, nyiri uruhu rw'intama imbwa nawe ati nanjye ngezweho uyu munsi barampa amafaranga. Nyiri isaka aravuga ati umva hano hari igerageza, hari inkoni. Arangije azana imbwa yambaye uruhu rw'intama nawe aravuga ati nanjye uyu munsi amafaranga ndayatahana. Banyuzaho imbwa yambaye uruhu rw'intama barayikubita, kuko imbwa itajya yihangana ngo irabwejuru iravuga iti oya naje mu ntama ariko sindi intama ni ukuri, mumbabare ntago ndi intama. Ngo nyiri isaka aramubaza ati se kuki wadutuburiye ukatuzanira imbwa kandi twashakaga intama? Aravuga ngo nanjye nagira ngo mbone amafaranga yo kugura akawunga. Arambwira ngo oya soko uyu munsi biri bukore, genda utegereze Imana ariko imbwa zose zitahe. Hari igihe bijya byicanga tukananirwa kuvanga intama n'imbwa, ariko nyiri uyu murimo azi gutandukanya intama n'ihene. Kandi intama ziratura n'ihene ziratura. Umugabo umwe ngo yagiye kubwiriza ahantu abwira abantu ati nimwakire inkweto mushyiremo amafaranga, ati iyi nkweto nayo ifite amavuta. Abakristo bazana amavuta bashyiramo, mugenzi we bageze hanze aramaze ati ariko se ko wabwiye abantu ngo nibazane amafaranga bashyire mu nkweto, inkweto ifite amavuta? Abarambwira ati rega njye nasoma ibyanditswe mu itorero ry'Imana harimo intama n'ihene, intama ziziranye nazo n'ihene ziziranye na nyirazo, hanyuma ihene nzajya nzibaga nzirye. Imana iduha amaso, iduhe guhumuka, tuvuge umwami ariko turi mu kuri. Yesu yavuze ngo abavuga mwami mwami si bo bazinjira mu bwami bwanjye, ngo keretse abakora ibyo data wo mu ijuru agize gute ashaka. Munyikirize amen twese, haleluya. Dukwiye kubana na Yesu tumuzi, tuzi ibimuranga, tuzi uko ateye, tuzi uko ameze. Hari ibintu Umwuka Wera yampishuriye bigaragaza umuntu wamenye Yesu, ibyo tugiye kuganiraho, hanyuma tuze gusenga namenya amakuru ko musigaye mutaha hakiri kare. Twese amen. Munyikirize haleluya. Mbese kugira ngo umenye ko Yesu wamumenye biragusaba iki? Uba umeze ute? Uba uteye ute? Kugira ngo ubyumve ko Yesu umuzi usabwa iki? Ni ibihe bimenyetso bikubaho kugira ngo umenye ko Yesu umuzi? Icya mbere ni ukumenya ko Kristo niwe ambaraje, Kristo niwe upfunyitsemo ibintu byose wifuza mu Mana. Haleluya. Ibintu byose ukeneye mu Mana, bya bindi tumaze tukuzengurukira byose mwabonye, bya bindi mwanditse ku mpapuro byose, kugira ngo ubigereho, ubigeramo, kugira ngo ubihabwe, kugira ngo umenye ubusabane ufitanye n'uwusaba, binyura muri Kristo. Yesu amaze kuzuka, ngo Imana yaramurebye iranezerwa, kuko yakoze ibintu bitari gushoborwa n'undi muntu wese. Ngo Imana yaramurebye iranezerwa ivuga ati mwana wanjye nguhembe iki? Ndaguha iki? Ndaguhemba iki? Iramwitegereza, ngo ibona nta kindi kintu yamuha. Icya mbere ngo imuhe izina riruta ayandi mazina yose. Yesu niwe zina rihebuje riruta ayandi yose yo mu isi, rifite imbaraga zo kudufasha, ridukiza ibyaha byose. Yesu niwe zina rihebuje riruta ayandi yose yo mu isi, rifite imbaraga zo kudufasha, ridukiza ibyaha. Imana yaramwitegereje ibura ikintu yamuha, iramureba iramubwira ngo mwana wanjye nguhe iki? Ko n'ubundi ijuru ari wowe jambo, ni wowe nariremesheje, isi yaremye kubw'ijambo, ni wowe nifashishaga, ndaguhemba iki mwana wanjye ko unkoreye ibintu bikomeye? Ngiramureba iravuga ngo ndabizi ko ninguha izina nta kindi kintu kizaruta izina. Nimuhemba izina, niko Paulo yavuze, we yamuhaye izina riruta ayandi mazina yose. Kabiri iramubwira ngo kandi kugira ngo umuntu angereho azajya anyura muri wowe. Kugira ngo njyewe umuntu angereho azajya anyura muri wowe. Yesu niwe tunyuramo duhura n'Imana, ni umuhuza wacu. Yaravuze ngo yicaye iburyo bw'Imana dusabira. Niwe niwe niwe. Ayiwe data we, nafashijwe. Umwanditsi w'Abaheburayo yaravuze ngo twari dukeneye umutambyi umeze nkawe, utagomba kwinjira ahera ajyanywe n'ibitambo by'ibimasa n'amaraso y'inka n'ay'intama. Ngo twari dukeneye umutambyi utagombera gutegereza iminsi 360 y'umwaka ngo irangire. Twari dukeneye umutambyi utagombera kwitambira ibyaha nawe ngo abone kwegera Imana. Haravuga ngo Yesu yabaye umutambyi ngahinduka n'igitambo, kandi ngabikora rimwe gusa ngo bibe birahagije iteka ryose. Gorigota kera waricaga, uwakugezeho yari kivume, ndahageze umutima uratsindwa, hampindukira imbabazi. Maze nitaba. Yesu yahagaze i Gorogota atubera igitambo, atubera n'umutambyi. Umwenda wari ukingirije ahera utabukamo kabiri, na Joseline arinjira nawe urinjira. Ntitukigombera abadutambira ibyaha, ntitukigombera abatambyi dutegereza ngo tubahe inuma n'inungura, ngo tubahe intama n'ihene. Yesu niwe twinjiramo tugahura n'Imana, tukakira imbabazi. Hari ibintu bine bigize Imana, hari imiterere ine igize Imana, Imana yashyize muri Yesu. Ubwo ndacyari ku cya mbere. Ayiwe ariko Mana, uyu munsi ndumva nishimye. Haleluya. Hari imiterere ine ikomeye iranga Imana, imiterere ine Imana yayishyize muri Yesu, iravuga ngo ibi bintu bijyane mu isi. Icya mbere, Imana ni urukundo. Yohana yandika 3:16 yaravuze ngo Imana yakunze abari mu isi, ngo bituma itanga umwana wayo w'ikinege. Urukundo rwarayifashe, ibi urukundo iruseriva, ibi urukundo irutanga, ngirishyira muri Yesu, iramupakirira amubwira ngo jyana mwana wanjye, ugenda ugaragaza uko nteye, ugaragaze ko ndi urukundo. Icya kabiri, imiterere y'Imana iri muri Kristo. Imana ni inyembabazi nyinshi. Bimwe muri karagita ziranga Imana, Imana ni imbabazi. Dawidi we yaravuze ngo Imana irazikenyeje. Ubwo twe twambara imikenyero, Imana ngo yambaye imbabazi. Ubwo Joseline yambara ijipo akumva yarimbye, Imana yo ngo yambara imbabazi ikabona iraberewe. Abagabo iyo mwambaye kositime ku birori muba mwambaye neza, ariko bimwe mu myambaro Imana yambara ikaberwa ngo yambaye imbabazi. Ngo yambaye imbabazi, yambaye imbabazi kugeza ubwo Bibiliya yavuze ngo ni umutunzi, ngo niyo bosi w'imbabazi. Dawidi yaravuze we ngo zihora zunguka. Iyo Imana iziguhaye iba yungutse izindi eshanu, iyo ibabariye umwe ngo yunguka izindi eshanu. Ariko mbuze uko mbivuga, mu isoko ryayo ry'imbabazi, imbabazi ntizijya zishirana. Ayo mashyi ni ayayo se basi. Imbabazi zayo ngo zihora zunguka. Iyo ibabariye umwe isigarana esheke kuvuga ngo ndababarira nde wundi, ninde uzikeneye ko nzifite zigwiriye. Ayo tata we, iyo ibabariye inda iravuga ngo nta mujura uhari ngo mubabarire nawe ko numva mushaka. Ayo tata we, ngo imbabazi zayo zihora mushu mu myambaro Imana yambaye, ngo yambaye imbabazi. Ubwo twe twambara kositime tukumva turaberewe, yo ngo yambaye imbabazi. Ubwo twe twambara bazerishe tukumva turaberewe, Imana yambaye imbabazi. Uko se wabana bagirira nikwimana yacirikirira abantu babazi ubukene bwacu n'intege nke, izubuki bwo bwacu uko butarama buhanye n'ubwatsi bushiraho. Soni sisa. Bikamushirana akakubwira ati sheri niwongera noneho sinzakubabarira. Akabikubwira. Akakubwira ati oya nkubabariye 3 4 ariko ubutaha nzazenga mare cyangwa varize ntahenge iwacu, ubundi iwacu ibiryo birahari. Ariko Imana imbabazi ntiziyishirana. Ngo yambaye imbabazi. Icya gatatu, indi miterere y'Imana ya gatatu, indi karakita y'Imana, ngo yuzuye ubuntu. Imana yuzuye ubuntu. Ubuntu ni ikintu uhabwa, ni ikintu uhabwa mu buryo utari ufite agaciro kangana n'icyo uhawe. Ndabivuga gute? Umuntu akuguriye ikintu akakiguha kubw'ubuntu, aba akiguhaye kubera imbabazi akugiriye n'urukundo, ariko akaguha ikintu gifite value, gifite agaciro katangana n'ubushobozi bagomba kubiguramo. Imana yuzuye umuntu ku buryo iduha ibintu tutabona amafaranga yo kubigura. Haleluya! Imana yuzuye ubuntu ku buryo ibintu Imana iguha ikubwiye ngo mpereza fagitire yabyo, ntiwabona amafaranga ubyishyuye, ubuzima ntiwabona icyo ubwishyuye, kuba uriho ntiwabona icyo ubyishyuye. Imana ibiguha kubw'ubuntu bwayo. Ibiguha kubw'ubuntu bwayo. Kukurerera wowe ukarera ugakuza, wowe ni ubuntu. Kukurerera wowe ukaba utarera inzererezi, ukaba utarera abatinganyi, ukaba utarera indaya, kandi ari abakobwa bazima n'abahungu bazima. Ni Imana ibakurindira mama. Ni Imana ibakurindira. Ibyo ni ibintu Imana iduha kubw'ubuntu bwayo. Inyuma yo kuduha Yesu nta kindi kiguzi dufite, igiduha n'ibindi byo mu gikari. Hari ibindi bintu byo mu gikari Imana igiduha, ikabiduha kubw'ubuntu. Uzi umwuka duhumeka ukuntu ugura CHK urahenze, ariko Imana iguha guhumeka buri segonda, buri tierce, ikabiguha kubw'ubuntu bwayo. Yuzuye ibambe n'urukundo, ineza yayo ntigira iherezo, mu biganza byayo havamo ibyiza gusa, ineza wawe ntigira iherezo. Yuzuye ibambe n'urukundo, ineza yawe ntigira iherezo, mu biganza byawe havamo ibyiza gusa, ineza yawe ntigira iherezo. Imana yuzuye ubuntu kugeza igihe iguha imyenda ikakongera, iguha ibyo kurya ikakongera, yishyura minerivare ikakongera no kukurerera mama, papa. Imana yuzuye ubuntu. Imana yuzuye ubuntu. Yuzuye ubuntu bwo kukurindira ku igare ugenda, ikakurindira kuri moto, ikanakurinda ugenda n'amaguru wa. Yuzuye ubuntu. Ikanakurinda no mu modoka ugenda. Ni Imana yuzuye ubuntu. Nushaka ubukoresha tap and go, ni ubuntu bugendana nawe. Nushaka ubugenda muyo wiguriye, ni ubuntu bw'Imana bugendana nawe. Numva naririmba mwuka wo kuririmba uyu munsi yanjeho cyane. Haleluya! Uturinda buri munsi ibitero bya Satani, uri umurengezi wacu, uri igihome cyacu. Turaryama twisiguye kuko utubera amaso, uri mu ruhande rwacu ntituzatinya. Naho nanyura mu gikombe cy'urupfu sinzatinya, kumwe nawe ishyimbo yawe n'inkoni yawe bizahora bihumuriza. Imana yuzuye ubuntu kugera Yishingira ku kigero, yishingira ku kurera uri imfubyi, ikishyiraho tasike zose, ibizagutunga, ibyo uzambara, aho uzaba, ni mama, ni papa, ni anti, ni anko, ni nta n'umwe. Imana ikishyiraho zo kugutunga. Imana yuzuye ubuntu. Imana yuzuye ubuntu. Yuzuye ubuntu. Imana yuzuye ubuntu. Utaramanika imbabura ni ubuntu, cyangwa gaze itaraburamo gaze. Abana bakubaze turarya iki, turambara iki, turabaho dute? Noneho minerivare zaje. Kuze papa tuzagenda rya. Tuzagenda rya. Imana kuko yuzuye ubuntu nabyo izabikora. Imana yuzuye ubuntu. Indi miterere y'Imana kane. Imana n'umucamanza utabera. Niyo yonyine ica imanza zitabera. Abavoka bashobora guca imanza zibera kubera impamvu runaka. Mu rubanza ushobora gutsindwa kubera impamvu runaka kandi uri umunyakuri. Ariko Imana n'umucamanza utabera. Imana izi guca imanza. Ushobora gutsindwa ukanyagwa ibyawe kandi ufite ukuri, ufite proof, ufite ibintu bigaragara ko uri umunyakuri. Ukanyagwa, ariko wakinjira mu rubanza uri kumwe na Yesu, akakubwira ngo ninjye mucamanza utabera. Imana n'umucamanza utabera. Ibyo bintu uko ari bine biranga Imana, Imana yabishyize muri Kristo, iramuduhereza aza bizanye. Yesu yabaye umudriver mwiza, yabaye umutwazi mwiza wo kuzana urukundo rw'Imana, kuzana imbabazi zayo n'ubuntu bwayo, no kuzana ubutabera bw'Imana. Abizana mu isi, yirirwana natwe, asangira natwe. Umuhanga umwe yaravuze ngo igitangaza cyabaye, ngo suko Yesu yazuye Lazaro amaze iminsi ine, aravuga ngo suko Yesu yagenze hejuru y'amazi, aravuga ngo suko Yesu yazuye umwana wa Yayiro. Yaravuze ngo igitangaza Yesu yakoze gikomeye, ngo ni ukubona Imana igenda mu bantu ntibagire icyo baba. Yesu yabaye umuhuza mwiza. Niwe watuzaniye ibintu byabaga mu ijuru bitabaga inaha, abimanura buhoro buhoro, arabisana. Yohana yandika mu butumwa bwiza yaravuze ngo uwo twabanye intoki zacu zikamukoraho, akamureba, uwo niwe tubabwira, niwe jambo ry'Imana, uwo niwe Yesu, uwo niwe Yesu watuzaniye ibintu bitabaga inaha byabaga mu ijuru. Yazanye imbabazi, azana urukundo, azana ubuntu, azana no guca imanza zitabera, abizana mu isi. Ubu niwe rero modo wabizera bose, ni icyitegererezo cyiza, kandi ubwo yagiye mu ijuru natwe tuzajyayo. Nahabwe icyubahiro, nahabwe icyubahiro. Ibyo bintu uko ari bine muri cya kintu cya mbere ugomba kubimenya ko Kristo umugera ugera ku Mana ari unyuzemo, niwe tunyuramo tukagera ku Mana. Icya kabiri kizakwereka ko Yesu umuzi ni igihe wowe ureka byose bikunezeza bibabaza Imana kugira ngo umuheshe icyubahiro. Amen. Ni igihe cyose wiyambura ibyakunezezaga, ibyagushimishaga ariko bibabaza Imana, ukavuga ngo ibi ndabiretse ku bwa Kristo. Iki nicyo cyerekana ko wamenye Kristo. Paulo yavuze ngo abwira Abafilipi, yababwiye ngo ibyarindamu yanjye narabiretse. Paulo ni umugabo udasanzwe ufite ubwenegihugu bwinshi burenze bubiri. Paulo ni umugabo udasanzwe ufite doctora muri theology. Ni umugabo udasanzwe, ni umugabo uvuga arikijyana, we yavuga ngo napfe yarapfaga, we yavuga ngo nakire yarakiraga, afite amafaranga ngazi no kubaha amahema, ariko yaravuze ngo ku bwa Kristo ibi narabiretse, nemera gukurikira Kristo, nemera kuba imbata, nemera kuba umugaragu, nemera kumenya ibyo ndya n'ibyo nywa n'ibyo nambara ku bwa Kristo, kugira ngo Imana yanjye ihabwe icyubahiro. Iyo utaragira ibintu ureka, iyo utaragira ibintu utakaza kandi bigaragara, kandi reka mbabwire aka kantu gakomeye, munyikirize amen. Ntago ibintu tureka ku bwa Kristo ari ibintu bya fake. ko ibyaha bibiho. Ntabwo ibyaha bibiho. Ibyaha biryohera ababikora badafite umutima ubacira urubanza. Hira ababikora bafite umutima ubacira urubanza. Birumvikanye? Ntago ibyaha bibiha. Ubonye akazi uzakora uhembwa 500,000 wakabonye wasambanye, byoroheye umuntu ufite umutima utamucira urubanza, kuko nibwo buryo bwe. Umubiri arawufite, afite byose bimushoboza kubikora, ni uburyo bwe, arabikora n'akazi akagakora. Kuko Pawulo yaravuze ngo iminsi yo kujijwa ni iminsi umuntu akora icyaha nta mutima agira umucira urubanza. Nyuma wamara kwizera Kristo ukavuga ngo uzi ko bya bintu nabikoraga ninjiji, kuki nemeye nkabaho muri ubu buzima bubabaza Imana, kandi nari mfite ukundi kuntu nabaho ntababaje Imana. Aho niho wibuka ko warinjije. Ariko iyo ukibikora sur place uraho uraryoshye, ukumva nibyo bintu biryoshye, ukumva ntiwabaho udasambana, wakuraho imyenda. Satani akajya avuga ati nudasambana urakuraho igitenge, kandi ukumva ni fiyeri, ko nta mutima uguhana. Umwuka wera aba muri twe twongorera, hari ijwi rikugenda inyuma rikubwira ngo oya, icyo kintu ntugikore, bya bindi Imana yavuze kuri wowe izabikora utahanyuze. Ikintu umwuka wera amaze ni ijwi riguhari inyuma rikubwira ngo oya mwana w'Imana ntubikore, inzira z'Imana ntizirarangira, iyo siyo. Aho niho wikubita imbere ya Yesu ukamubwira uti Yesu we, narinjijwe, narimbaye injiji, narimbaye ikigoryi, Satani yaranshoboye, ariko nkugarutse imbere ngo ungirire neza, ongera umpishurire imigambi yawe. Ni ibi rero tuba twaje kubwira Yesu ngo ongera uduhishurire imigambi yawe, kuko systeme yifite uburyo bworoshye wanyuramo ugahita ubigeraho. Systeme y'isi hano hanze hari abagabo bafite amafaranga bagutunguka utiriwe unasenga. Ukuri. Ariko impamvu tuza hano ni ukubwira Yesu ngo ongera uduhishurire imigambi yawe. Ni gute umwana w'umukobwa yabaho muri uyu mujyi agakiranuka kandi adakoze ibyaha? Tuba twaje kubaza Yesu ngo aduhishurire iby'imigambi. Mu gitondo natangaye, mu gitondo ese mujya mwumva amakuru, mwamenye ibyabaye uyu mwaka wa 2022 2023? Abashinzwe gutandukanya abantu batandukanyije couple ingo 3275 umwaka umwe. Couple 3775. Mwazumvise? Bavuze ngo sheri, ibyo kukwita sheri mbivuyemo. Undi ati shushu be ijyana iwanyu. Akavuga ati ntabyo nshaka, ibyo ngibyo wibinzanaho. Ariko abamenye Yesu si uko babayeho. Bahora babaza Imana ngo mbese inzira twayinyuramo gute? Uru rugo narushobora. Uyu mugabo nubwo nci inyuma nabana nawe bigakunda, ndi umukristo. Uyu mugore nubwo abikora gutya byakunda, nubwo asuzugura byakunda. Baba baje kuyoboza Imana inzira ngo bayibaze impamvu z'ibyiringiro byabo. Bene abo ntibasohoka, bene abo ntibagenda, bahora batumbiriye Yesu, bafitiye Imana icyizere. Twese amen. Pawulo yagaragaje ibintu 8 cyangwa 9 yandikira Abagalatiya, abereka ngo kugira ngo umenye umuntu uzi Yesu, reka mbibabwire, kugira ngo mumenye umuntu umuzi. Abigaragaza mu Bagalatiya, aradukopeza, arababwira ngo imirimo ya kamere iragaragara, arayivuga yose. Avuga ibintu byerekana umuntu utarakizwa, utaramenya Yesu, arabivuga. Nubisoma ugasanga hari aho bigutsinda. Uze gusoma Abagalatiya 5:19. Pawulo yaradukopeje. Ni imirimo igaragaza abantu batarizera, niyo baba bazi kuririmba bate, niyo bazi kubwiriza, niyo baba. Iyo mirimo igaragaza umuntu wese utarakizwa. Reka dushatse twanayisoma. Abagalatiya 5. Kumenya Yesu si ukubiririmba, kumenya Yesu ni ukubikora. Yesu ashimwe cyane. Abagalatiya 5:19, hari uwahageze yadufasha gusoma. Yego. Dore imirimo ya kamere iragaragara ni iyi. Buhoro buhoro. Umurimo wa mbere ugaragaza abantu batarizera Yesu, nubwo baba mu icaci, nubwo baba mu itore, nubwo baba mu idini, umurimo wa mbere ubaranga abantu, nubwo baba bahanura, nubwo baba babwiriza, bafite ibibaranga. Abantu batarizera Yesu ngo ni abasambanyi. Umurimo wa mbere ubaranga ni abasambanyi. Nashaka bataragera no mu rusengero, uwo nawe ntarizera. Nashaka bano mu rusengero, nawe ntarizera. Imirimo ya kamere iragaragara ni ubusambanyi. Komeza. No gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke, no gusenga ibishushanyo, no kuroga, no kwangana, no gutongana, n'ishyari n'umujinya, yemwewe n'amahane, no kwitandukanya, no kwirema ibice, no kugomanwa, no gusinda, yemwe n'ibiganiro bibi n'ibindi bisa bityo. Ibyo ni ibintu biranga umuntu. Ibyo ntibigomba guhanura. Ntabwo bisaba ngo Joseline ngarebemo, no. Ni ibintu bikuri, ni ibintu biba ku muntu akaba abizi ko bimuriwo exactement, biba birangiye ubutari umwana w'Imana. Ariko hakaba hakiri ibyiringiro byo kwizera za mbabazi navuze. Munyikirize amen. No kwezwa na ya maraso navuze avuga ibyiza kuruta ya Abeli. Ariko iyo bitaraba ibyo, ubu uri umwana wa Yohana yaravuze ngo habaho abana b'Imana n'abana ba Satani. Nibyo bintu bibiri bibaho mu isi y'umwuka. Abana b'Imana n'ababyawe na Satani nabo. Ariko abizeye Yesu babyawe n'Imana. Abizeye izindi mbaraga ntazi n'abana ba Satani. Rero yavuze ngo ibyo ntibizagira icyo bibakangaho na gato. Abakora imirimo ya kamere n'abana ba Satani completely, nta kindi wabirenzaho nuko bimeze. Ariko iyo bizeye Kristo bera za mbuto zindi zirimo hasi zivuge nazo wa. Ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo, ni ibyishimo, n'amahoro, no kwihangana, no kugira neza, n'ingeso nziza, no gukiranuka, no kugwa neza, no kwirinda. Ahantu hari akantu kari hasi keza. Ibimeze bityo nta mategeko abihana. Ninde uzaguhana wishimye? Ninde uzaguhana ufite amahoro? Ninde uzaguhana wagize neza? Ninde uzaguhana wirinze? Ninde uzaguhana? Ninde uzaguhana? Ibimeze nta mategeko abihana, kuko biva mu mbuto y'umuntu wamaze kwizera umwana w'intama. Munyikirize amen. Kugira ngo rero umenye ko wamenye Yesu by'ukuri, ni ukugira ibintu uta, ni ukugira ibintu ureka ku bwa Kristo. Kandi ntabwo ari uguta ibintu bya fake uvuge ngo ngewe ngo ubu naretse urwagwa ngo noneho nzajya nywa byeri. Hari abantu bibwira ko kumenyana na Yesu ari ugusiga ibintu bya fake. Oya, ikintu cyose umwuka wera ataguhamiriza gukora ntuzagikore, kuko umwuka wera ni marene wawe, umwuka wera ni protokole wawe. Munyikirize amen. Mwuka wera niwe ugomba kumenya ibyo Imana ikunda ku buzima bwawe. Kakubwira ngo ibi bintu Imana ntibikunda, ntibishaka, ugahita ubireka. Kandi bene ibyo ntabwo bikunze kuba ari ibintu biciriritse byaho bya fake. Oya, ni ibintu bifite agaciro. Ureka ukumva usigaranye igikomere. Ni ikintu ureka ukumva usigaranye igikomere, kumva urababaye, umubiri urababaye, ariko ukavuga ngo ku bwa Kristo reka iki kintu nyireke, ahari bifite ingororano. Agakiza ari ibintu bya fake by'ibideshire biri aho ngaho by'ibicupuri. Tureka ibintu bifite agaciro mu isi y'umubiri, ariko mu isi y'umwuka bizarama. Niyo mpamvu Paulo yandikira Abafilipi yarabwe ngo twebwe ntitureba kubiboneka, ngo tureba kubitaboneka, ngo kuko ibitaboneka ari by'iteka ryose, ngo ariko ibiboneka bizarangira. Ibyishimo by'igihe gito ntibizababuza ibyishimo by'iteka ryose. Inaha muzahamara imyaka 70 cyangwa 80 nimurama. Nimugira umugisha uzamara 90, ariko mu ijuru uzahaba iteka ryose. Icya gatatu cyerekana ko wamaze kumenya Yesu neza, ntujye ugira ubwoba bw'ubuzima n'ibizaba. Nta bwoba bw'ubuzima n'ibizaba. Kubera ko urabizi ko Yesu ari we vision nawe, ni ukurebera. Kandi Yesu areba neza. Haleluya. Urebye Yesu ukavuga ngo mu bupfakazi bwanjye ubwo Yesu turi kumwe, ubupfakazi ntacyo buzantwara. Wareba Yesu mu bigeragezo ukavuga ngo ubwo Yesu ari we turi kumwe, ibintu ntacyo bizantwara, ndi kumwe nawe. Yesu niwe ukurebera neza. Ugera ku kintu amaso yawe utayahanga abahanuzi n'abakubwira ngo iravuze, ahubwo ureba Yesu utuma bavuga. Eri ngo yitegereje Hana. Hana yarageze kuri etape yo kudaha agaciro Eri, ariko kutakamuha si uko atari abizi ko ari umutambyi. Munyumve neza, munyikirize amen. Hana ajya mu rusengero gusenga, ntiyigeze ajya kureba Eri ngo amubwire ngo mfite ibi byifuzo, oya, ahubwo Eri niwe warebye Hana amenya ko Hana afite ikibazo. Ndashaka ko aka kantu mukumva. Hana ntiyigeze ajya kubwira Eri ngo unsengere umfashe gusenga, oya, ahubwo Eri niwe warebye Hana amenya ko Hana afite ikibazo. Ubwo icyo nshatse kuvuga, abashumba bacu Imana ijye ibahiyerekwa bamenye icyo ba Hana bakeneye. Twese amen. Hana yaramaze imyaka myinshi asenga, kandi asengera muri urwo rusengero. Ko biravuga ngo buri mwaka yajyaga i Shilo ajyanye n'umugabo we gutamba ibitambo, bashima Imana banasenga. Ku munsi wo kubabara cyane kwa Hana, yahinduye systeme y'amasengesho, ahindura uburyo yasengagamo. Bibiliya ivuga ngo asenga atavuga, ngo kugeza igihe umubabaro wamwishe akajya akomanya iminwa adasohora ijambo na rimwe kubera agahinda. Impamvu kivuga uracyabiharaye. Hari igihe ibigeragezo bigukanda ukumva amagambo yarashize. Rero wowe ukibasha kuvuga ubwo biracyari bito, biracyari bibebe, biracyakuganiriza. Hari igihe kigera ikigeragezo kikagukanda amagambo agashira ivuga. Ukajya uza gusenga uti Imana ndagushimiye ko unkunda nanjye ndagukunda, amen. Nibyo. Ariko ikibasha kuvuga ugitera imigere ngo Mana ngiyi nzu usenga urabona hayewe niba irimo. Ariko hari igihe ugeraho kumirwa, ikigeragezo kikagukanda, kikakumvisha amarira kikayakumaramo. Hari igihe umuntu ageragezwa amarira agashira, ukuma, ukarangira umutwe ukuma, amarira agashira, ukaba igiharamagara. Rero sasa Hana naho yarageze aho gusenga atavuga, abwira Imana ati ndabizi n'ubundi byo mu mutima nabyo urabizi, reka nkoreshe iyi system. Umutambyi Eri yinjiye mu rusengero, arimo arareba ukuntu mu rusengero bimeze, uko bimeze. Ngo yinjiye abona umugore ngo umeze nk'uwanyweye kambuca. Uyu mugore yanyweye kambuca, yanyweye donda ubwonko, byagenze bite? Ngaramwegera ati yewe Hana bite? Ambwira ati ariko buretse ndi kuvugana n'Imana. Uzi Imana muri kuvugana ibiki ko mbona uri gusenga bitandukanye nuko wajya gusenga? Ambwira ati yaba haruze umubabaro ni mu mutima wanjye, buryo uzi ko nza gusenga hano nta kintu mfite. Mutambyi yerete se ko mbona mujya muzanye inka zo gutamba, ubwo wabuze iki ko nta kibazo? Ati byihorere sha, iyaba Imana yarebaga umubabaro wo mu mutima wanjye yakanyibutse ikangirira neza. Ambwira ati se ufite ikihe kibazo? Ati ndashaka umwana. Yewe Hana aramubwira ngo kandi Uwiteka nampa umwana nzamumutura b'umukozi we, nabonye abahungu bawe barananiranye, njyewe uwanjye azakorera Imana iteka ryose. Amafaranga mwahoze muzengukira karindwi niba atarimo gukorera Imana, Imana ntizayabahe. Ndabihanuye mu izina rya Yesu. Imana niguha ibintu utazakoresherezamo Imana, Imana ibyihorere mu izina rya Yesu, kuko byazakurimbuza, byatuma Imana ikaguha ibizaguha ubugingo aho kugira ngo uhabwe ibizakurimbu. Se ko mutanyikiriza murababaye. Twavunitse, nanjye nazengurutse utagira ngo sinazengurutse, kandi nanjye mfite ibintu nka bingahe nazengurukiye. Hari abanditse 20, hari abanditse 14, hari abanditse 30. Imana muyisabe ibikomeye, ariko bifitiye inyungu ubwami bwayo. Imana iguhize utazarazamo mubyara wawe se ngo bigende bite? Baranuka ngo bavuye mu cyaro ngo mutankandagirira itapi. None mukaza hano gutendeza mukazenguruka karindwi ngo murashaka amazu arimo amakaro arimo amatapi. Mukecuru wo mu cyaro se azayikandagiramo, azayiraramo, uzamukuzamo inkweto. Hana yaravuze ngo numpa umwana w'umuhungu nzamugutura aba umukozi wawe. Twese haleluya. Hasi se ngo abakene baze kubasaba Imana yarabahaye stock z'ibiryo, bamwe ngo nta biryo bihari genda. Ubwo si Imana ibiguha ibintu byose bizagirira inyungu ubwami bw'Imana bari byizaduha. Salomo yarasenze aravuga ngo ndinde ubukene kugira ngo ntiba, ariko ndinde n'ubukire kugira ngo ntazihana Uwiteka. Kavuga ngo Imana ni iki? Munyikirize amen. Iguha umugabo akambabaza, iguha umugabo ujya usiga uza gusenga ugasiga utanashashe kwe. Uburiro bw'umugabo uzabusasa kwa kangahe? Usiga udakorobye na shambure yawe ngo tantine ngarabikora. Tantine se ni mama wawe yaramubyaye. Tantine ukora pe ufuri inkweto za papa ugire gute ibintu byose ubikore, ubwo amasogisi y'umugabo uzayafuraho. Inkweto ziba muri garderobe, izindi ziba munsi y'igitanda, ibindi bintu byose biri hariya. Ngo bikora tantine. Tantine n'umukobwa nkawe. Inzara tukazisiga ugasanga hamwe hariho ubururu abahandi umutuku hari icyatsi, ngo turi ba Miss do Kigali. Tukaza gutera imbabazi imbere y'Imana rero sasa ngo Mana ngo uzaduha abagabo, uzaduha abagore, gukubisa furiya ng'Imana ubwo se igihe umukozi azaba adahari. Imana izaduha ibintu bizagira inyungu mu bwami bwayo. Munyikirize amen. Nuko nahamagawe nta kundi nabigenza. Urese mama kweli Imana izaguha abakobwa bameze nkawe. Reka mbahaye akadovoir mukoro. Uyu munsi nutaha ugenda ubwira Imana ngo Mana ndacyari umusore, numpa umusore umeze nkanjye nzishima cyangwa nzababara. Nubyara umwana umeze nkawe utavuga ngo Mana ndi umukobwa kandi nkeneye kuzabyara nkaheka amabere yanjye akonsa, nimbyara umwana w'umukobwa umeze nkanjye nzishima cyangwa nzababara. Mama taha ugenda ubwira Imana ngo Mana abana b'abakobwa wampaye niba ubaka urugo nkanjye bazarushobora cyangwa bazaruvamo batamaze kabiri. Papa taha ugenda ubwira Imana ngo wampaye abana b'abahungu, ariko abana b'abahungu nibabaho nk'uko nabayeho bakubaka urugo nk'uko narwubatse, urugo ruzakomera rugaragaze Kristo cyangwa hazaba harimo ibirara n'inzererezi. Uwo mukoro mbahaye, Imana izaduha ibintu bizagira umumaro mu bwami bwayo. Munyikirize amen. Kumenya Yesu rero ntago ari ugupfa kumumenya gusa, ni ukugira ibintu usiga kubwe, kubw'agakiza, kubw'ubugingo, ukavanga ibi bintu ndabiretse, sinkigendera mu mategeko yanjye ahubwo ndi kugenda mu mategeko y'umwuka. Amahame y'umwuka akaba ari yakuyobora, nibyo bitwereka ko uri umwana w'Imana, bitwereka ko wamenye Kristo. Kane, uyu muntu wamenye Kristo ntagira ubwoba bwo kuzarimbuka. Aka kantu umwuka wera yarakamishije numva ndishimye cyane. Uyu muntu wamenye Yesu ntajya agira ubwoba bwo kurimbuka. Ubukuntu muririmbyi yaravuze ngo Uwiteka umucamanza iyo ambonye amaraso ngo ntancire urubanza rubi ngo ahubwo anyite uwukiranutse. Aravuga ngo mpamya yuko izina ryanjye riri ku mutima we, ngo ubwo amvugira nta mwanzi wese wamunkuraho. Agera ubwo bangana ngo ubwo Satani ajya anyibutsa gukiranirwa kwanjye ashaka kunyihebesha ngo nyanumbira mu ijuru, ngo ndeba y'umukiza wabinkuyeho byose, ngo kera yaramongereye nuko sinzarimbu. Uyu muntu wamenye Yesu yicarana umutima umubwira ngo humura uzajya mu ijuru, humura ijuru uzarigeramo, humura ijuru uzaribamo. Uyu muntu ntajya yicira urubanza kuko yamenyanye na nyir'ijuru, yamenyanye n'utanga ubugingo, ahora yihamiriza ko ari umwana w'Imana. Ntabwo babwo kurimbuka agira. Kugeza ubwo Yohana yanditse mu nzandiko ze aravuga ngo bana bato, umwe muri mwe nacumura agakora icyaha, kuko mwamaze kwizera kandi mukiri muri uyu mubiri, umwe muri mwe nacumura agakora icyaha, ngo mwibuke ko mufite umurengezi ku Mana. Si ishyano riguye ko wacumura, si ishyano riguye ko wacumura wagwa, ariko ikibazo ni uguherayo. Icyo dushimira Yesu nuko atemera ko duherayo. Dawidi yaravuze ngo naho nagwa Uwiteka azambyutsa nongere mpagarare neme. Ikibazo si ukugwa, ikibazo ni uguherayo. Turashimira Yesu ujya utubyutsa, atubyutsa buri munsi, atubyutsa buri kwezi, atubyutsa buri mwaka, kuko atanezezwa nuko abanzi bavugiriza impundu kunesha, ahubwo anezezwa no kutubyuka tukongera tukamuhimbaza. Aratubyutsa tukongera tukamuhimbaza, aratubyutsa tukongera tukabwiriza, aratubyutsa tukongera tukaririmba, aratubyutsa. Afite umukoro wo kutubyutsa buri munsi. Bene uyu muntu wamenye Yesu rero ntagira ubwoba bwo kuzacirwaho iteka, ntagira ubwoba bwo kurimbuka. Arabizi ko imbabazi z'Imana zimuhoraho. Kuba yarizeye gusa ni iturufu imuhesha kuzabana n'Imana iteka. Munyikirize amen. Cya gatanu ngiye gusorezaho. Icya gatanu kigaragaza ubuzima bw'umuntu wamenye Yesu, amuha amaturo, aramutura. Kumuha none ibintu mfite byose ntabwo nyibigundira, ibyo ntunze nanjye ubwanjye, ibyo uwo mucunguzi, ibyo ntunze nanjye ubwanjye, ibyo uwo mucunguzi. Ituro rya mbere amuha ni umutima we. Uyu muntu wamenye Yesu ahereza Yesu umutima we. Umutima si inyama, si cya kintu kirimo hano. Oya, umutima ni uruhuririkane rw'ibitekerezo, amarangamutima n'amahitamo yawe. Urambwira ngo Yesu ntacyo nakora tutari kumwe, umutima wanjye narawuguhaye, uzapitiramo. Ntacyo nakora tutari kumwe, ntaho nagera tutagendanye, iri torero sinarishuma tutari kumwe. Nguhaye umutima wanjye, nguhaye ibitekerezo byanjye, amahitamo yanjye ndayaguhaye, ni wowe uzampitiramo ibizaramba, ni wowe. None ndakwihaye, nguhaye umutima wanjye. Umutima w'umuntu ni uruhuririkane rw'ibitekerezo n'amahitamo n'amarangamutima yose. Nukubwira Yesu ngo Yesu ngwino uture muri njye, uzampitiramo, uzamenya aho nkwiriye kuba, uzamenya uko nkwiriye kubaho, uzamenya byose, kuko ari wowe undebera, ni wowe undeberera, ni wowe, ni wowe, ni wowe. Nukumuha ituro ry'umutima wawe, kumuha ibitekerezo byawe n'amarangamutima yawe. Mu gihe ubabaye ukamenya uko akujera, mu gihe wishimye ukamenya ko akujera. Twari abantu bishima bagata control. Mwari mubizi? Umuntu ashobora kwishima ari umukristo agata control, agakora iby'abapagani. Abantu benshi bagwa mu byishimo. Reka mbabwize ukuri, Dawidi akiri mu ntama mushumba ntiyigeze areba ibibero by'abagore. Ariko ageze ibwami amaze kuvanga umuceri na mayoneze, nibwo yarebye amataye y'abagore ati mbega mukawuriya we, arahaze. Ibyaha byo mu byishimo. Inzara igukubise iminsi 3 ntarari wagira. Muranyumvise? Ushonje iminsi 3 nta n'amazi urawe. Buriya iraririza kubera umurengwe wariye wahaze, uricaye nta kibazo ufite, nibwo wumva umubiri ukuzamukana. Ariko iyo ushonje ufite ibigeragezo uzumve ukuntu biba bimeze, nta n'ibitekerezo na bike ufite, ubureba ibibazo gusa. Dawidi rero amaze guhaga, amaze gucika intare n'idu, ngo nibwo yatangiye kugera aya mataye y'abagore. Mama we, bati mbega ukuntu mukawuri afite amataye we. Imana iti ndakumena shawe. Ibyaha byo mu byishimo, ibyaha byo mu gihe cy'ibyishimo. Abarokore benshi bakunze kugwa muri ibi bihe, ibihe by'ibyishimo, ibihe by'umubabaro mubana n'Imana neza mukayitereta, ariko igihe cy'ibyishimo nicyo gihe abenshi muhatakariza imbaraga. Igihe cya fiançailles abakobwa bahatakariza imbaraga, kwa afite umwita shushu be nakupenda sana, I love you, je t'aime, chéri wibrosheje, wariye wanyweye, tingaho nsaga hano hepfo, umutaha mukagiye Gisenyi ku mazi ukirirwa wambaye y'ubusa mugasambana. Ibyaha byo mu byishimo. Haleluya. Munyikirize haleluya. Munyikirize haleluya. Umumamwe yarasenze akodesha cyane. Hari abantu babaho mu buzima bwo gukodesha cyane. Arasenga Imana iramubwira ngo nzaguha inzu. Imana irayimuha kuko itabeshya. Henga rero abura umukozi wo kuyikoropa inzu y'ibyumba 8 na saro na saramanje. Kuyikoropa urumva byoroshye, umumama ubyaye nka 5 ntibyoroshye. Haranje abwira Imana atari ko Mana iki kizu wampaye ubundi wabonaga nzagishobora. Ibyaha byo mu gihe cy'ibyishimo bigusha abarokore benshi. Imana iguhaye inzu warayisengeye urayishaka, nkuko twiriwe twiruka tuzenguruka Imana turashaka ibi, hanyuma rero Imana yayiguha kubera umubabaro kandi iri mu byishimo, ariko ibibazo byasa n'ibije bigusanze mu byishimo ugahita ubwira Imana ngo Mana ibi bintu wabikoreraga iki? Ugatangira kwacumurira, guca imanza n'ibindi, kubera utagize imbaraga zigufasha. Ukeneye imbaraga zigufasha mu bigeragezo, ariko ugakenera n'imbaraga uzagumana nayo, ukagumana n'Imana no mu gihe cy'ibyishimo. Haleluya. Hari igihe uzaba ufite garde-robe yuzuye imyenda, hari igihe uzaba ufite mare varize bitewe n'icyiciro cy'ubudehe aho Imana izaba igushyize, hari igihe uzaba ufite stock yuzuye ibiryo, ufite umuceri, ufite ibirayi, ufite ibishyimbo, firigo irimo amafi, irimo inyama z'inkoko, irimo iz'inka n'ihene n'intama, byose bihari. Icyo gihe cy'ibyishimo ugomba kugira amarangamutima yuzuye yo kudakorera ibyaha mu byishimo. Mama, hari igihe uzaba ufite abakazana n'abakwe, hari igihe uzaba ufite abana, ufite abuzukuru mu rugo, ugomba kugira igihe cy'ibyishimo, ugomba kugira amarangamutima abijera. Niba aza ari 10 ari 20, umenya uko baranja, uzamenya uko bakira. Apana bumwe ngo bakunde abundi ubange, no, bose ugomba kubakunda kimwe. Igihe cy'ibyishimo byawe ugomba kugira imbaraga zingana n'iby'Imana ikoze. Musore, hari igihe uzaba ufite umuntu ugukuriramo amasogisi, utakubwira ati sheri yo uraje muri dushe harimo amazi ashyushye nakonje, sheri ubuse wiriwe gute mama? Hari igihe uzaba ubifite, ariko igihe cy'ibyishimo n'igihe cyawe cy'ibyishimo ugomba kugwiza imbaraga zingana n'iby'Imana ikoze. Haleluya. Hari igihe Imana izabikora, Imana izabikora, kuko iyo dusenga irumva, ariko mugwize imbaraga zo mu mahoro, mugwize n'imbaraga zo mu gihe cy'intambara. Hari igihe Imana izaguha umushahara mwinshi bikakurenga, ariko si igihe cyo kujya Dubai gushaka indaya. Hano ukayambwira ngo mbabaze ngo mbese Yesu muramuzi. Hari igihe uzava mu Rwanda ukajya muri Amerika cyangwa mu Burayi n'ahandi, Imana izabikora. Si igihe cyo gusa, si igihe cyo kwihinduranya uko utari, si igihe cyo kwiyangiza, si igihe cyo kuryoshya, ni igihe cyo kugwiza imbaraga mu gihe cy'ibyishimo. Ni igihe cyo kugumana n'Imana mu gihe cy'ibyishimo, bya bindi Imana ikoze bikagirira Imana umumaro mu bwami bwayo. Mwabyumvise icyo kumenya Yesu bimaze? Ni ukugwiza imbaraga zo mu bigeragezo, ukagwiza n'imbaraga zo mu bisubizo. Uwo muntu Imana iramureba igatikinga ikavuga ngo vi voilà, mfite umugore utarahindutse. Ubu hari abantu bavuye mu byaro baza mu mujyi, bahageze bahita bihindura, baje ari ibikara bigira inzobe. Bageze ahantu hari amavuta, bageze ahantu hari ibiryo, hari umuceri na mayonnaise, hari inzobe ziri naturelle zizana kubera ubuzima buhindutse, ibyo kurya bihindutse. Kera niho waryaga imbuto, zikabikoraho ukabona urubaye neza. Kera niho waryaga ka mayonnaise ikabikora, ugahindura imiterere. Hari n'ibintu bizanwa no kubaho neza, byizana rwose, birizana pe, ugahita usa neza ukagira agapo keza, ndabyemera. Ariko n'abaje ari ibikara bageze Kigali bihindura inzobe, n'abavuye mu Rwanda bageze hanze bihindura abandi. Ariko abantu bakwiye kugwiza imbaraga, bakamenya Yesu, bakamenya ngo Yesu wahahandi ni nawe Yesu w'iki gihe. Duhereze Imana icyubahiro, duhereze Imana icyubahiro. Haleluya. Hari igihe uzajya kwigurira imyenda, ukihahira imyenda ushaka, ukajya mu isoko ukihitiramo amakanzu meza, uramenye ntuzahitamo ibikwambika ubusa, ntuzahitamo ibituma Imana igawa, ntuzahitamo ibituma Imana isuzugurwa. Jya ubwira Yesu ngo mfasha guhitamo, kuko wamuhaye umutima, umuha amarangamutima yawe, afite ubushobozi bwo kuguhitiramo ibyakubera kandi byiza byatuma Yesu yubahwa. Icyo gihe kizagera rero ubwo wabona hano harimo abantu bashaka imyenda, Mwuka Wera yaravuze ngo azabikora, azabibaha, ariko mugire amahitamo meza. Yesu akeneye ituro kumutura, ariko ukabanza ukamwiha, ukamuha amarangamutima yawe, intekerezo zawe n'ibyo wibwira byose bikayoborwa nawe. Hari igihe uzaba uvuga icyongereza uri kuri laptop, ariko abantu bajya batanga serivisi nabo bajya batwubabarira. Umuntu akaza kubikuza amafaranga kuri banki, ukaguma muri mashine gusa, ko wabanje kumureba mu isura ubona ntago bihura, kandi yifitiyeho amafaranga ye ukabona ntibihura nyine, ukamuca amazi. Imana izahagukuriza n'abahubashye, abubashye Kristo. Ni ukuri. Kuba uzi kuvuga sosi igitangaza, hari n'abandi bazi kuzivuga. Yego. Ibyemezo ufata mu kazi ukora ukwiye kubahisha Kristo. Unyikirize haleluya. Umuntu nagusaba serivisi abona ari Kristo asabye serivisi. Hari Yesu yanyakira gute, hari Yesu yamfata gute, yanganiriza gute? Kandi ari muri wowe, ari muri nje. Hari Yesu uri gutanga iyo serivisi, yayitanga gute? Ari Yesu ukora muri restaurant, ari Yesu ukora muri office, ari Yesu w'umuhinzi, ari Yesu, ari Yesu, ari Yesu. Yabikora gute? Yakifata gute? Mugomba Kwigana Yesu mu miterere, mukamuha imitima, amarangamutima n'ibyo mwibwira byose bikayoborwa nawe. Mama, tekereza ari Yesu ari kwakira umugabo wawe, yamwakira gute? Yamubwira oh chéri mutware karibu, nuko yabikora. Nawe ugomba kumwigana, kumubwira ngo amazi ari hariya, n'ibasi iri hariya, n'isabune iri hariya. Uwo ntabwo ari Yesu wabikora. Chéri wanteguriye amazi muri douche, ibasi iriya n'indobo iriya, nawe uzi kubyikorera. Uwo si Yesu. Akenshi muranamubeshyera, ntabwo ari we. Chéri wari wagiye ko wagiye utambwiye ngo nanajye gusenga, ngo nawe urabibona, kuki wagiye utavuze? Bibiliya iravuga ngo nujya gusenga ukibuka ko hari ikibazo ufitanye na mwene so, ubanze usubireyo ujye gukemura ibyo mu rugo. Ko Yesu yavuze. Abantu rero benshi basenga amasengesho y'ubuginga, amasengesho atumvirwa kubera batabanje gukemura ibyo mu ngo. Ntabwo ari mwebwe n'abo muri Amerika y'Amajyaruguru. Ukuri hari amasengesho y'ibiryo by'abadayimoni aribwa n'abadayimoni kubera twayasenze, tukayasenga tutahishuriwe, tutamenye Imana. Hari abantu beshya, bakabeshya ba bosi babo ngo barwaye, ngo bapfushije, kumbe ngo bagiye gusenga ikanyarira. Bosi araguhamagaye, urihe ukora ibi bintu, izi dosiye ziragukeneye, ibi biragukeneye, ukamubwira ngo bosi napfushije, ubu nagiye mu Ruhengeri gushyingura, kumbe wagiye ku musozi ikanyarira gusenga. Ayo masengesho ni ibiryo by'abazimu. Wari ukwiye kubanza gukemura ibyo mu rugo, ugakemura ibyo mu kazi, ukabona ukajya gusenga uterereye umeze neza. Ejo bakakwirukana, ejo bakakugira gute? Chéri wawe araguhamagara inshuro 5, 10, 8, yakubuze kuri telefone wari uri gusenga. Wabimubwiriye he? Wamubwiye ko wagiye gusenga wowe? Ejo niyigendera akabona abandi bamwitaba buri segonda ngo barambenze, ngo barantaye. Haleluya. Tujye gusenga rero. Kumenya Yesu bisaba kumuha amaturo. Nyuma yo kumuha umutima n'amarangamutima n'ibyo twibwira byose, tumuha n'ibyo dutunze. Dukora mu byo dutunze tukamuha, tumuha amafaranga, tumuha dufasha imfubyi n'abapfakazi, dusura abari mu nzu z'imbohe, abari kwa muganga barwaye. Burya ni Yesu turi guha. Iyo wasuye imfubyi uba uri guha Yesu, iyo wasuye umupfakazi uba uri guha Yesu, iyo ufashije abababaye uba uri guha Yesu, iyo wasuye abafunzwe uba uri guha Yesu. Yesu turamuha, tukamuha mu byo yaduhaye. Ayo ni amaturo yandi tumuha. Imana ibahe umugisha kandi ibahe guhishurirwa Kristo mu izina rya Yesu. Ayo mashyi n'ibara ya Yesu tuyakomere icyarimwe. Haleluya, haleluya. Tugiye gusenga tubwire Umwuka Wera, tubwire ngo Umwuka Wera duhishurire Kristo, duhe kumenya Yesu, tutazaba mu rugo rw'umwami kandi tutakusi. Mbese aya magambo murayumvise? Aya magambo murayumvise? Niko Yesu yajyaga abaza abantu, akabaza ngo mbese ibi murabyumvise? Yesu yari yambwiye ngo dukwiye kubana nawe tumuzi, tumenye uko ateye. Ni ukuri ni igisubizo cy'ibibazo byose twibaza, niwe gisubizo cy'ibibazo byose mwibaza. Azabagirira neza na bya bindi yabikoze kubw'ubuntu bwe, ntacyo twamuhaye, n'ibisigaye nabyo azabikora. Imana ibahe umugisha. Reka mbinginge kubw'icyubahiro cy'Imana muhaguruke dusenge.